ndabasuhuje kandi yemwe na none mbahaye n'ikaze mbahaye ikaze mu makuru n'ibiganiro bya kigali emfo ni amakuru akomeye cyane ni amakuru by'umwihariko agiye kugenda yibanda ku butaka bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo aho tugiye kugenda turebera hamwe byinshi bigiye bitandukanye ariko nanone dukomeza kugenda tugaruka kuri iyi mirwano ya kasamutwe ikomeje kugenda ihanganisha ingabo za repubulika iheranira demokarasi ya kongo ndetse n'inyeshyamba za emu makumyabiri na gatatu mu bice bigiye bitandukanye ntabwo ari ibingibi ngiye kubabwira mu by'ukuri aho گم ngiye guhita nihuta cyane nerekeze ku nyeshyamba za emu makumyabiri na gatatu mu gihe hari hashize igihe gitari gitoya tuvuga ko uwitwa koroneye intanga uyu nguyu wahoze yahoze ari perezida wa komisiyo y'igihugu y'amatora ubwo niseni uyu nguyu rero mu by'ukuri akaba yaragize gutya akajya mu mutwe wa emu makumyabiri na gatatu ndetse akanashinga iki yise afc hanyuma ubu ngubu akaba ari umuhuzabikorwa cyangwa se ari umuyobozi ku nshuro ya mbere agaragaye yambaye impuzankano y'ingabo za m23 ubwo ni unifomu ya gisirikare mu by'ukuri aho yari arimo ashimira bamwe mu basirikare ba em 23 rero abashimira ko ngo bakomeje kugenda barinda abaturage cyangwa se ngo bakaza umutekano w'abaturage ndetse hirya no hino mu bice byose izi nyeshyamba za m 2 zimaze igihe zikontorora mu by'ukuri rero niibintu byakangaranyije abantu benshi muri rusange ni mu gihe byavugwaga ko uyu uyikore intanga yaba yaraguye mu gitero cya dorone cyagize gutya rero kikagabwa ku birindiro by'izi nyishyamba biherereye ikicanga mu gihe cyatambutse ngira ngo murabizi neza ubwo inyishyamba za makumyabiri na gatatu zatangazaga ko zapfushije abasirikare yemye hanapfuyemo abasirikare bakuru rwose barimo n'abari bari ku rwego rw'ubutasi rwa makumyabiri na gatatu abo rero ubu ngubu hanyuma y'uko uyu koroneye intanga yamaze kuba yongera kugaragara neza neza hano ku butaka bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo aho agaragaye rero ari kumwe n'abayobozi bagiye batandukanye yemwe n'abasirikare bagiye batandukanye muri emu makumyabiri na gatatu ndetse uwitwa berita rabisi mwakaba perezida wa emu makumyabiri na gatatu nawe yaje kuba yagaragara muri aya mafoto rwose ari kumwe na koroneye intanga wambaye igisirikare rwose ubona ko yambariye urugamba n'ibintu rero nta vou com

neza ibyayamakuru iko tuzakugenda tumenya impamvu nyamukuru yaratumye uyu mugabo atongera kugaragara mu cyangwa se atongera kugaragara atanga amabwiriza ndetse anavuga vugaahunda zingabo uyu mugabo ari we wa mbere watangaje ko noneho M23 ihagaze ono kuba ishaka kuba yafata ubutegetsi bwa kinshasa ndetse yemwe ngo ikarwana ikagera ikinjasa aho ikinsasa ho uyu mutwe noneho ufite

akaba ari umukuru w'iki gihugu cya repubulika iharanira demokarasi ya kongo reka nihuta cyane amite nkubwira yuko rero mu mugi wa sake naho ibintu bikomeje kugenda abihindura isura kuko inyeshyamba za zaugaa azirashinzwa kuba ziraye zohereza amabombe mu mugi rwagati aho aho ko rero kare amabombe amaze guhitana abantu batari bakeyaku ruhande rw'abasivire ndetse kandi ngo hakomeretse n'umubare w'abandi bantu bagiye rwose nkuko bagiyebatandukanye wse gatanu kuri gatanu sinabura kukubwira ko rero iyi mirwano ikomeje kugenda ifata indi ntera kandi ikomeje kugenda ihindura isura kuri iki kibuga cy'imirwano aho izi nyishyamba za bibiri makumyabiri na gatatu ziri gukora ibishoboka byose kugira ngo zirebe ko zakavanse cyangwa se zakataka uyu mujyi wasake ngo zirebe ko zawigarurira mu gihe zabigerageje kenshi gashoboka ariko zikaza kuza kuba zigenda zikumirwa rero n'ingabo za repubulika iharanira demokarasi ya kongo n'aho bafatanyije dore ko rero ingabo zaturutse mu nka tanzania na south africa ari ingabo zikomeje kuza ku ruhembe rw'imbere mu gukumira ndetse no guhashya inyeshyamba za 2023 kandi kubitero bikaze cyane zirimo ziragenda zigaba kuri uyu mutwe w'inyeshamba navuga ko ari ibitero nanone bikomeje kugenda bihushegesha kurundi ruhande nkubwira ko rero uyu mujyi wa sake ukomeje kugenda wumvikana mu nkengero zawo humvikana umuripu kwamo bombe bombe ziremereye na za misire bya rutura rwose bikomeje kugenda byidumbura hirya no hino mu birindiro by'inyeshyamba za emu makumyabiri na gatatu ni ibintu rero bikomeje kuba bigenda biba agaterera nzamba hirya no hino ku buryo umuntu yavuga ko hatagize igikorwa mu maguru mashyashya uyu mutwe wa emu makumyabiri na gatatu wakisanga rwose wamaze kuba ukurwa mu birindiro byawo hirya no hino hanyuma yuko

imbere ari intambara gusa kuko cyamaze kuba cyemeza neza neza ko kandi nta biganiro namba abizigera bibaho ku ruhande rw'iki gihugu ndetse no ku ruhande rw'inyeshyamba za emu makumyabiri na gatatu ndahita mbihuza n'imvugo z'umukuru w'igihugu mu mwanya watambutse ubwo yari ari mu kiganiro n'itangazamakuru rero akaba yemeje ko rero emu makumyabiri na gatatu impamvu ataganira na bo ndetse kandi n'impamvu azakomeza akabarwanya akoresheje intwaro cyangwa se uburyo bw'imirwano nuko avuga ko aba bagabo rwose ngo atari abakongomani akaba yongeye kubitsindagira ndetse yemwe ayongera kubihamya ko rwose ngo na nabi iiganiro kandi ayongeraho ko yongeaoko atarabakongoma ibibi nhitambiuza ero abamubaije ikibazo kijyanye no kuba agahunda yari yarashyize imbere yo gutera igihugu cy'u Rwanda aba yayishyura mu bikorwa cyangwa se niba yarahagaze uyu mugabo subiza ko rero ubu ngubo agahunda yo gutera igihugu cy'u Rwanda itakiriho akubera ibikorwa byinshi ngo bihamba

gwaex kugasashingemo kigali info ukabasha kugenda ukurikira amakuru n'ibiganiro byacu tbatwabateguriye umunsi ku munsi areka ya makuru atuyakomereze kuri iyi ndabasuhuje kandi yemwe na none mbahaye n'ikaze mbahe ikazeho amakuru n'ibiganiro bya kigali y'emfo ni amakuru akomeye cyane ni amakuru by'umwihariko agiye kugenda yibanda ku butaka bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo aho tuba dukomeza kugenda turebera hamwe byinshi bigiye bitandukanye birimo imirwano ikomeye cyane ikomeje kugenda ihanganisha umutwe nyishyamba mu makumyabiri na gatatu ndetse n'ingabo za repubulika iharanira demokarasi ya kongo ngiye kukubwira ko rero ubu ngubu tuvugana rwose amakuru akomeye cyane yamaze kuba yagenda atugenda erahongiye kugenda ngarukaho by'umwihariko niuko repubulika iharanya demokarasi ya kongo rwose yamaze kuba yakakira ibitwaro karaha butaka byaruturakarahabutaka niibitwaro bishyashya byinshi ngiye kugenda nkurondorera rwose niibitwaro rero yamaze kuba yagenda ihabwa n'ubwami barabu ndetse kandi rwose bakaba bamaze kub bagenda babaha birwanisho bikomeye cyane mu rwego rwo kuba ababyabafasha mu gukomeza kurinda wa goma ndetse no gukomeza kuvudukana no kwirukanka n'inyeshyamba za m na abakazi abakazikwiza imisozi ndetse bakazigeza muri sabyinyo ntabwo ari ayo makuru mfite gusa ahubwo andaza kuza kukubwira yuko urwego rw'ubutasi rwa repubulika iharanira demokarasi ya congo rwamaze kuba rugenda rurya karungu noneho urungu rukaba rwatangiye gukora ibikomeye cyane mu rwego rwo gukumira inyeshyamba za ya makumyabiri na gatatu kugira ngo zitabasha gukwirakwira ndetse no kugenda ziyongera ku bwinshi mu burasirazuba bw'iki gihugu naho uwitwa rawurence kanyuka we yarahiye arirenga avuga ko rwose byanga byakunda antoine felix ciseke d'icirombo agomba kugira gutya rero agatabwa muri yombi rwose ngo hanyuma ubundi emu makumyabiri na gatatu ikagira gutya ikamushyikiriza ubutabera akaryozwa ibyo ashinzwa nk'uko byakomeje kugenda bitangazwa ari umuvugizi wa emu makumyabiri na gatatu mu bya politiki rero akaba ari rawurence kanyuka rero anihuta cyane reka mbanze ngira gutya mbahe ikaze nimara kubaha ikaze rero mbabwire ngo ha ikaze mu makuru n'ibiganiro bya kigali y'emfo reba rubwambi rugeze hano wabanze ugakanda rayiti

ya kongo rero nihuta cyane reka ya makuru ya kuri iyi nkuru ikomeye cyane iri guturuka hariya mu barabu rwose aya ni ubwami bw'ubwarabu cyangwa se aya hariya muri za dubayi aba hamenyereye cyane bakaba bamaze guha ibirwanisho karahabutaka igihugu cya repubulika iheranira demokarasi ya gogo by'umwihariko ngo ni ingabo aho faredese na zawe za heri kubuterwo n'ikajugujugu z'intambara zidasanzwe bahabwa ibimodoka by'intambara abahabwa ibifaru bahabwa noneho n'ibibundi dbyarutura bimwe by'iminwa itandatu rwose ibi rero bikaba ari ibirwanisho byinshi cyane byamaze kuba bigenda bigera muri uyu mujyi wa goma aho rero isoko z'amakuru yacu zabashe kuba zigenda zikurura iby'ayo makuru akaba ari ibitwaro byaturutse muri ubwo bwami bwabarabu abije gushyigikira rero a repubulika iharanira demokarasiya kongo mu guhashya navuga ko zahagurukiwe n'impande zose ziie zitandukanye aho rero za zitaba iziesambzitaba maso ibitero abikomeye cyane hifashishijwe ibyo bitwaro butaka rero abigiye kuba bigenda byifahia n'ingabo za Repubulika iharanira ya Kongo byumwe hariko twamaje kwa zaeiaaidemoarasiyaongo haikomktwagenda tumenyako izntwaro sesekajwe mu mujyi wa guma ndetse kandi ko hagaragaye amakamyo menshi cyane akomeza kugenda atunda nanone ibi bikoresho byerekeza mu mujyi wa sacyen ahitegurwa urugamba ruhambaye rero mu nkengero zaho ngira ngo murabizi ko inyeshyamba za makumyabiri na gatatu ziba zihari kandi mu by'ukuri hakomeje kugenda habera imirwano ikomeye cyane aho ruba rwambikanye hagati y'ingabo zombi haba izi ngabo za repubulika iharanira demokarasi ya kongo ndetse n'abo bafatanyije bagiye barimo imitwe yitwaje intwaro nka fdr wazarendo ndetse n'ingabo z'igihugu cy'u Burundi hakiyongeraho ingabo zaturutse murugo nka tanzania south africa ndetse na malawi aba bose rero bakaba barishyize hamwe mu rwego rwo kuvudukana no guhiga bukware inyeshyamba za emu makumyabiri na gatatu muri ubu burasirazuba bw'iki gihugu navuga ko rero izi inyeshyamba rwose isaha n'isaha byitezwe ko zishobora kujya gutya zikaba zatsindwa uru rugamba zikamanika amaboko dore ko rwose bikomeje kugenda bihurihwishwa na benshi ko izi nyishyamba isaha n'isaha azishobora kuza kugabwaho ibitero n'ubwo uyu munsi banavuga ko hirya hari igisa n'agahenge mu bice byose bisanzwe bibarizwamo imirwano ariko hakaba hagiye hanumvikana urusaku rw'imbunda ntoya hirya no hino ku dusozi tugiye dutandukanye tubarizwaho inyeshyamba za emu makumyabiri na gatatu rero reka mpita nzimbukira no kuri iyi nkuru ikomeye cyane ni inkuru igendanye n'ubutasi bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo bwamaze kuba bugenda bumenya amakuru menshi kandi akakaye cyane mu by'ukuri rero bukaba bwatangiye gukora ibikorwa bihambaye byo gukumira inyeshyamba za emu makumyabiri na gatatu mu bice bigiye bitandukanye by'ubu burasirazuba bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo ubu ngubu bu

bikaba byabasha kuba bigenda bihitana izi za em makumyabri na gatatu azanze kuva kwizima mu mirwano ikomeje e kugenda izihanganisha na repubulika iharani ya demokarasi ya kongo ikomeje e no gutuma abantu benshi abagenda bava mu byabo abaturage bakomeje kugenda bahunga naho abandi bagakomeza kugenda bahasiga ubuzima kubera iyi mirwano ikomeje kugenda iba agatereranzamba muri ibi bice bya repubulika ihanira demokarasi ya kongo by'umwihariko mu burasirazuba bw'iki gihugu navuga ko rero izi nyishyamba za makumyabiri na gatatu nazo zamaze kuba zigenda zirya karungu dore ko zikimara kumenya yuko repubulika ihanira demokarasi ya kongo yamaze kuba yakakira ibirwanisho cyangwa se ibitwaro abungubu nazo rero azatangiye kurabya indimi rwose zivuga ko ibyo bitwaro isa

mbunda ibimodoka ndetse n'ibindi bikoresho bitandukanye bya gisirikare imyambaro ndetse n'ibindi bikoresho nk'ibyombo ibi byose ero bakaba bagenda bigamba ko bagenda babyambura ingabo za repubulika iharanira demokarasi ya kongo ndabasuhuje kandi yemwe na none mbahaye n'ikaze mbahaye ikaze mu makuru n'ibiganiro bya kigali emfo ni amakuru akomeye cyane ni amakuru by'umwihariko agiye kugenda yibanda kuri ubu butaka bwa repubulika iheranye demokarasi ya kongo aho mbazaniye amakuru ashyushye cyane aya ni amakuru yamaze kuba yagenda aduteza gatanu kuri gatanu ngira ngo murabyibuka neza mu gihe cyatamutse ko si rimwe si kabiri si na gatatu yemwe havuzwe ko mu mujyi wa goma ahakomeje kugenda hagwa amabombe n'amamisire aterwa n'inyeshyamba za emu makumyabiri na gatatu atu

saro kandi zikakaye cyane kuko ingabo zaturutse mu gihugu cya sawu z'afurika ngo ubu tuvugana zamaze kuba zahashinga noneho icyo bita sisiteme yo mu kirere ihanura ibisasu ndetse inakumira ibisasu byo mu kirere mu by'ukuri nkaba navuga ko rero dukurikije ayo makuru twamaze kuba tugenda twakira nuko kuva ku mugoroba wejo indege za rutura ziremereye zaturutse mu gihugu cya south afurica zabashje kuba zisesekara ku kibuga kigoma azahagejeje ibikoresho ndetse birimo ibitwaro birinda ikirere bivuga neza ko rero abamaze ngo kuba bahageza ibyo bibunda ndetse n'ibyo bikoresho byakarahabutaka bizabasha kurinda umui wagoma kuburyontagasasu cyangwa se kibombe n'ikina kime kizongeakui

kongo abagabwo bahuriraga mu nama ya batatu ikomeye cyane rero ngo byaba ari aribwo bemeranyije gikorwa gikomeye cyane cyuko South Africa yazana ibyo bitwaro byao byakarahabutaka abibasha kurinda ikirere cyagoma ngo ku buryo rero inyeshyamba za m 23 imigambi yazo yo kuba zatera amabombe na za misire mu mugi wa Goma iyo migambi rero yahita itangira kugenda izipfubana na makuru yabashe kwagenda dusesekaraho mu byukuri atugikomeje kugenda ducukumbura neza ngo neza. tubashe kumenya niba koko ibi bikoresho byamaze kuba bigenda byesitarwa muri uyu mujyi wa Goma ku buryo isaha n'isaha rero turaza kuza kuba tugenda none tuyabagezaho gatanu kuri gatanu tubereka n'amafoto mu by'ukuri aho biraza kuza kuba byamaze kuba bigenda bizamurwa muri iki kirere cya Goma ngira ngo n'ubundi rero abibaye ari impamo rwose yaba ari inkuru nziza ku ruhande rwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo kubera ko ibi bisasu ndetse n'izi bombe zari zimaze igihe zigwa muri ibi bice bya goma cyari ikimenyetso kigaragaza ko isaha n'isaha rero bizaturaguritsa amazu ndetse n'ibindi bikorwa remezo biherereye muri uyu mujyi ariko mu by'ukuri rero niba ntego yamaze kuba yagerwaho muri aka kanya navuga ko ari intsinzi ku ngabo za repubulika iharanira demokarasi ya kongo ndetse intsinzi ku bihugu nka sadec intsinzi ku gihugu nka south africa

nk'uko bigaragarira amaso ya buri wese rero twavuga ko mu byukuri ari bravo cyangwa se twavuga ko rwose sirire za mafosi yaba yakoze igikorwa cya kigabo mu kohereza iyi sisiteme rwose y'ikirere ibasha gukumira ibibombe mu kirere mu gihe rero ibi byaba bimaze kuba bigerwaho za makumyabiri na gatatu zikaba zaba zitakaje amahirwe yo kuzongera kuba zarasa ibombe ni imwe mu mujyi wa Goma nk'uko babyari bimaze igihe byemezwa hano umuvugizo w'ingabo za repubulika iharanira demokarasi ya kongo akaba ari arieto na koroneri njike kayiko guillom rwose aba yarari amaze kuba atangaza ko rero izi ngabo za emu makumyabiri na gatatu ngo arizo zimisha ano mabombe na za misile muri uyu mujyi wa Goma reka nkubwire ko rero mu yandi makuru ahari kandi yizewe akomeye cyane ni uko abasirikare benshi cyane ba repubulika iharanira demokarasi ya kongo kuri aya masaha tuvuganira abamaze kuba bagenda burizwa berekezwa noneho mu bice bigiye bitandukanye nyuma basirikare benshi cyane ybandi basiikae beiai umunani eke mubic byayaong mubic mu bice bya kibumba ubu ngubu noneho mu bice bya teritwari ya masisi yamasisi ahagahareo hakaba hmaz kubahagenda herekezao andi makamyo menshi cyane atwaye abandi basirikare benshi cyane rwose bagiye gutanga support cyangwa se umusada ngabo ziriweho gukorerayo ubutumwa umus kuzindingabok rero bahanganye iamba za emu makumyabiri na gatatu ngira ngo ku munsi w'ejo aha ni bwo twababwiraga iby'amakuru akomeye cyane yemeza ko muri noro kivu ahitwa muri rwindi ubwo ni mu gace ka rwindi ahangaha rero n'ubundi akaba ari mu bice bya za zakicanga yemwe ku kibuga cy'indege hariya hasesekaye umukorone umujenerari ukomeye cyane akaba ari jenerari kiko citambwe uyu nguyu rero akaba yarahageze nyuma yo guhabwa inshingano zikomeye cyane zo kuba umuhuzabikorwa w'igisirikare cyangwa se abo

idasanzwe rwose ikunzwe na benshi kandi abemeza ko ari umusirikare ufite uburambe muri muri iki gisirikare cya faridese abakemeza ko kandi atari ubwa mbere yaba agiye guhangana ninyeshamba za m mkumyabri atatu kubera ko no muri bibiri cumi na gatatu uno musirikare yari ahari kandi yari akomeye rwose nabwo akaba yari umwe mu bari bagizwe bagize amaoperasiyo akomeye cyane yahanganye n'inyeshamba za m mbtau muri icyo gihe nubu nguburera akaba yongeye kugaruka ku kibuga k'imirwano ari umuyobozi w'ingabo kandi agiye gushyira mu bikorwa ubutumwa yabashe kuba yagenda ahabwa muri ibyo bice ndabasuhuje kandi yemwe nanone none mbahaye n'ikaze mbahaye ikaze mu makuru n'ibiganiro bya kigali emfo ni amakuru akomeye cyane ni amakuru by'umwihariko agiye kugenda yibanda kuri ubu butaka bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo aho tugiye kugenda turebera hamwe byinshi bigiye bitandukanye ariko na none tugenda twibanda ku mirwarwano ikomeye cyane ikomeje kugenda ihanga n'inshingano za repubulika iharanira demokarasi ya kongo ndetse n'umutwe w'inyishyamba wa mu makumyabiri na gatatu mu bice bigiye bitandukanye reka nihuta cyane mbanze mpere kuri iyi nkuru ikomeye cyane hanyuma nze amakuru menshi muri aka kanya kandi akomeye cyane rwose ngiye kuba ngenda nkugezaho ntarakubwira iby'abasirikare benshi cyane bbamaze kuba bagenda badiporoyingwa mu kibaya cyakibumba hari ai muri teritwari ya nyiragongo reka mbanze mpere kuri ino nkuru mu by'ukuri itangaje cyane ndetse yamaze kuba igenda i kimomo hirya no hino ni nkuru yemeza ko neza neza nabasirikare bagera kuri cumi na batatu bose b'abazungu cyangwa se nabasirikare babarizwa muri monisiko aba ngaba rero bakaba bafatanywe imyenda ya faridese rwose bagiye kuyigurisha ku mitwe ye nyishyamba dore ko kandi bari bari kumwe n'umwe mu mitwe yitwaje intwaro ya wazarendo zarendo dore ko rwose aba ngaba bari bamaze kuba bagenda bapakira iyi myenda ya faridese biteguye kuba bagenda

igatangira kugenda zifata imyenda y'ingabo za repubulika iharane ya demokarasi ya kongo fardece bakajya kuyishyira ku isoko bayigurisha ku mitwe yitwaje intwaro ibi ngibi rero kandi bibaye mu gihe

rero azigiye kurinda umujyi wa goma ndetse n'umujyi wa sake bikomeye cyane ngo ku buryo nta nyeshyamba emu makumyabiri na gatatu izawuhingutsamo umutwe cyangwa se ngo iwukandagizemo ikirenge ariko nanone abantu bakomeza kugenda babikemanga ku mpande zigiye zitandukanye rero ngira ngo birumvikana ko abantu ibyo bari batangiye gutekereza bisa nkaho byatangiye kuba bigenda byenda kuba byo kuko nyuma yuko bafashwe rero abangaba bakaba bamaze kuba bajyanwa mu muji sa rwose aho barimo barahatirwa ibibazo bikomeye cyane nurwego rw'ubutasi rwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo naragera kure cyane reka mbanze mbasuhuze suhu. basuhuze kandi yemwe mbahe nikaze mbabwire ko ni kigali yemfo nkigalifo nimbarbwambere uyigezeho wahita ukanda subscribe wihuta cyane kugira ngo ubone ama update ama breaking news amakuru yose aba yihuta cyane abagenda tugera aho gatanu kuri gatanu nawe akajya agenda akugeraho nkubwira ko kandi aya makuru mu by'ukuri ari amakuru aba yakusanyijwe n'itsinda rigari rya kigali emfu riba rigiye riherereye mu bice bigiye bitandukanye bya terefone ya masisi terefone ya ruco ndetse na nyiragonga akomeje kugenda akumvikana urusaku rw'imbunda ziremereye ndetse n'imirwano igiye ikomeye cyane reka mite nihuta cyane rero ngere hariya mu kibaya cya kibumba aha ngaha akaba ari muri terefone

Repubulika ya Congo ya Kongo mu guhiga bukware nyicamba za m ubu tuvugana mu kibaya cya kibumba rero hanyuma yuko habere iyo mirwano ikomeye cyane navuga ko haje kuba imirwano rwose yaje kuba yagwamo abarwanyi ba m gatatu bagera kuri cumi na batanu bose aho rero byanavuzwe ko mu byukuri abarwanyi ba m gatatu baje kuba bagenda bahatakariza intege nyinshi cyane ingabo za Repubulika ya ya Kongo fa de zigasa nkaho zigaruriye ikibaya cyose cya kibumba ariko ubu ngubu amakuru akomeye cyane abashe kuba yatugeraho nuko mu rwego rwo kwirinda ko izi nyeshyamba zagaruka inyuma zikataka faridese zikaba zakongera kwisubiza utwo duce nuko amakamyo agera ku munani yose arimo ingabo za ya kongo faridese ndetse n'abandi bafatanyije kuri urrugamba yagaragaye yerekeza muri ibi bice bya kibumba rwose atwaye abasirikare benshi cyane ndetse ibingbi bikaba rero ari mu mugambi ukomeye cyane wo gukomeza inkuta ndetse no kuzitira emu makumyabiri na gatatu muri ibi bice ku buryo navuga ko ahangaha hamaze kuba ahasukwa amabatoye n'amabatoye y'abasirikare noneho ku buryo ibi bice bigiye kuba byarindirwa umutekano ukomeye cyane bitewe n'uko iki kibaya cya kibumba gihana imbibi n'umujyi wa goma rwose aho rero bivuga ko emu makumyabiri na gatatu isaha n'isaha yashoboraga kuzifashisha ino nzira ikaba yakinjira mu mujyi wa Goma gomaubu ngubu rero navuga ko bitagishobotse kubera ko ingabo za repubulika iharanira demokarasi kongufari ndetse zamaze kuba zigenda zihasukanuza umubare w'abarwanyi benshi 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 hariyo amabatayo rwose menshi cyae hahagije aho rero biri no kuvugwa ko mu byukure mu nyuma yuko iritaye gutwi ikamenya ibyayo makuru yatangiye kugenda isa nkisubira inyuma ikajya gushakisha ingufu ndetse n'umusada uhambaye kuko nayo biri kuvugwa yuko hari umusada w'abasirikare forces bari mu nkengero z'ibyo bice bivuga ko ari abasirikare bahagaragaye bwambere baba rero baje kuba batanga umusada kugira ngo ubbatanga umusad ue guhangana niizingabo zidasanzwe kandi myinshi za farindese zamaze kuba zisukanuzwa muri ibi bice navuga ko rero kugeza kuri uyu munsi kuri isaha ikirere numwe ruhirya no hiro ko rero nta mirwano ikaze cyane ihari yaba muri teritwari masisi rucuro ndetse na nyiragongo anavuga ko nta mirwano ikaze ihari ariko nanone nkavuga ko imyiteguro yo irimbanije ku mpande zombi abigaragara neza ko rero byanze bikunze rwose isaha ni n'isaha ashobora kugira gutya aha ngaha tutumba ikintu gisa nk'intambara mu bice bigiye bitandukanye dore ko aba bose bamaze kuba bagenda bitegura kuba batangira kuba bagenda bakozanyaho gatanu kuri gatanu reka mbashimire rero amwe mwese tuba dukomeje kugenda tubana muri aya makuru ndetse n'ibiganiro tuba twagiye tubategurira umunsi ku munsi ariko nanone amakuru yacu tugenda tuyakomereza kuri iyi nkuru ndabasuhuje kandi yemwe na none mbahaye n'ikaze mbahaye ikaze mu makuru n'ibiganiro bya kigali mfo ni amakuru akomeye cyane ni amakuru by'umwihariko agiye kugenda yibanda kuri ubu butaka bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo aho ngiye kukubwira amakuru akomeye cyane ari kuvugwa mu mirwano ikomeje kugenda ihuza impande zombi zikomeze kwesurana ubwo n'uruhande rw'ingabo za emu makumyabiri na gatatu abakomeje kugenda besurana rero ni n'uruhande rwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo ubwo ni Faride se n'abo bafatanya ebose bagiye batandukanye barimo ingabo Burundi ingabo za sadek ingabo zaturutsemhugu byinshi bigiye bitandukanye ndetse me n'imitwe yitwaje intwaro igiye itandukanye aba bose abishyize hamwe kugira ngo besurane neza neza n'umutwe w'inyesyambam makumyabiri 2023 ukomeje kugenda urikoroza ni inkuru nziza ni inkuru itunguranye ku bakunzi ba faridese bose babasha kugenda bakurikira ibyaya makuru ku kibuga kimirwano reka mpite nkubwira ko muri aka kanya inkuru ibashe kuba igenda idusesekaraho nuko faride se yamaze kuba yigarurira umuhanda uhuza goma ndetse akaba ari umuhanda nasiyonari cyangwa se umuhanda nimero ya kabiri rero uyu muhanda rwose ukaba ari inzira yo kugemurira umujyi wa goma uyu muhanda rero mu by'ukuri byari imaze igihe bivugwa yuko igice kimwe kigenzurwa n'inyeshyamba za emu makumyabiri na gatatu ubungubu navuga ko noneho faride imaze kwigamba rwose binyuze ku mbuga nkoranyambaga zitanga

hanyuma <muchas> y'imirwano ikomeye cyane yabaye ku munsi wejo muri ibi bice bya minova aho rero inyeshyamba za m zari zagabweho ibitero n'ingabo za repubulika iharayademokrasi ya kongo hagamijwe kubaka ibyo bice rwose mu byukuri bari basigaye eh, bagenzura navuga ko rero izi nyeshyamba za m bivugwa ko zamaze kuba zitakaza ako gace uubikaba byatumye umuhanda wose nimeo ya kabiri umuhanda ugemurira eh, gusubira mu bugenzuzi cyangwa ukaba uri gukontororwa n'ingabo za repubulika iharaniy ya demokarasi ya kongo FARDC bigizwemo kandi n'uruhare n'ingabo nyinshi zitandukanye zaturutse mu bugo bitandukanye zifite ubuhanga ndetse ubushongore n'ubukaka mu mirwanire nk'uko byamaze kubabigenda byemezwa n'ababikurikiranira hafi navuga ko rero n'ubundi ayo ari amakuru meza ku batuye mu mujyi wa goma abari bafite impungenge zuko rero ibiribwa ndetse n'ibindi bicuruzwa bitandukanye byagombaga kwinjira mumui waguma biturutse muri ibyo bice bidashobora kuhagera ubu ngubu rero byaba ari inkuru nziza ku bantu rero bari muri ibyo bice bose bamaze kuba bagenda babona ubwisanzure buhagije nyuma y'uko uwo muhanda rwose rero ubashije kuba watangira gukontororwa byuzuye n'ingabo za repubulika iharanira demokarasi ya kongo fardese nk'uko byatangiye kuba bigenda bitangazwa gatanu kuri gatanu reka mpite nsimbukira rero mu byukuri muri operasiyo zikomeye cyane ziri kubera muri teritwari ya nyiragongo ahitwa za kanyamahoro ahitwa za Kibumba kibumbanabuhumba hakomeje kumvikana umuripfuko wa bombe rero aho inyeshyamba za makumyabiri na gatatu na none zikubitiwe inshuro n'ubungubu rero muri aya masaha nabwo hakaba hari kumvikana imirwano ikomeye cyane ku mpande zombi n'ingabo za repubulika iharanira demokarasi ya kongo fardese nabo bafatanyije yemwe hakiyongeraho n'itsinda rya wazalendo ryagaragaye rifite ibikoresho karahabutaka ndetse zanamanutse rwose ku muvuduko we hejuru ari nyinshi zihagije ziragenda zegera muri bi ibi bice rero bya kibumba ahangaha amaze ngira ngo ibimodoka mafoto atandukanye nuko rero byo kwifashisha guhangana ninyeshyamba za M23 muri ibi bice abaturage bakomeje kubabagenda bumva urusaku rw'amabombe abomborekana bemeza ko igihande gihereremo inyeshyamba za m makumyabiri na cyabashe kuba kiraswaho bikomeye cyane ndetse ko kiri gutwikwa n'amabombe rwose aremereye ya FARDC ariko nanone bakemeza ko igihande cya m 23 na nacyo gikomeje kugenda gikora operation idasanzwe yo kureba uburyo cyakivuna abarwanyi ba wazareno na faridese babatatse muri ibyo bice mu byokuri aha hantu hari hagiye gushira igihe humvikana imirwano itaba e buri munsi ariko bunavuga ko noneho imirwano yongeye kuhaba yiyungikanya aho ku munsi w'ejo yabaye nubungubu hakaba hari imirwano kandi yose ikaba ari imirwano ikaze ugereranyije nuko byari bimeze abaduhaye amakuru rero begereye muri ibi bice nuko babasha kutubwira ko rero n'ubundi hari kumvikana urusaku rw'imbunda zidasanzwe zimenyerewe muri ibi bice kuko amasaso ari kubomborekana ku bwinshi kandi byumvikana ngo hari gukoreshwa ibitwaro binini cyane kuko hari kurekurwa byami

kandi aba ari amakuru by'umwihariko akomeza kugenda yibandaho kuri ubu butaka bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo mu mirwano ikomeye cyane ikomeje kugenda ihuza impande zombi yaba uruhande uh, Repubulika iharanira demokarasi ya kongo ubwo ni ingabo zabo FARDC ndetse no ku ruhande rwa mkb ndetse yemwe no kubafatanya bikorwa ba FARDC batandukanye barimo zangabo twagiye tuvuga kenshi zikomeye cyane zifite n'ibikoresho bihambaye yemwe binavuga ko ziri gukoresha ikora na ikoranabuhanga ridasanzwe mu kubasha kuneka ndetse no gukura

zatatswe rero zitabasha gutabarira ahantu hose icyarimwe ibi bigatuma rero n'ubundi fadese nabo bafatanyije bakomeje kugenda bavansa muri ibi bitero bya by'akararbutaka bakomeza kugenda bakora nimba ari ubwa mbere ugeze hano kora sabusikorayibo hanyuma urebaho hasi ukande kuri linki ikwinjiza mu rubuga rwa watsapu rwa kigali y'emfo hanyuma ubundi rero uhite ukora layike wihuta cyane ya kugira ngo bino biganiro byacu bijye bibasha kugenda bikugeraho gatanu kuri gatanu ntibibagirwe yemwe no gukanda kandi ako kazu dore ko ari byo bizajya bigufasha guhita ubona notifikasiyo ikubwira ko twamaze kuba tugenda duterekaho ikiganiro gishyashya

muri teritwari za masisi ruco ndetse na nyiragongo angiye kugaruka ku mirwano ikomeye cyane iramutse yerekeza kuri s zamasisi hariariko byumihariko mu duce twakaruba ndetse misozi igitandukanye itandukanye mpitngaruka ahano hafi ya mweso rwose naho hari kumvikana ibiturika biremereye ndahita ngaruka nihuta cyane muri kibumba aharaye hari mirwano iteye ubwoba aharaye humvikana urusa ku rw'imbunda zidasanzwe mu byukuri none wo hoe gukoreshwa ibibunda bya byanyamugigima biremereye cyane nkuko twakomeje kuba tugenda tubikurikirana gatanu kuri gatanu ntaragera aho hose reka mpite nkubwira ko ubu ngubu muri Kivu y’Amajyaruguru, bamaze kuba abashyiraho rwose ushinzwe operasiyo za gisirikare noneho ku ruhande rwa rwindi ariko uyu nguyu akaba rero ari generali kigo citambwe uyu nguyu rero akaba yasimbuye generali farisi kabwe mu ijoro rya kerera akaba aribwo yashyizwe kuri uyu mwanya rero mu by'ukuri akaba ari amavuguru akomeye cyane yakozwe by'umwihariko mu rwego rwo kureba uburyo ki hakongerwa imbaraga mu kwisubiza ibice byo muri kivu y'amajyaruguru maze kuba bigenda byigarurirwa n'inyeshyamba za m 23 rero mu byukuri bi byakozwe kuberako uyu mujenerai cikocitambwe azwiho ubuhanga budasanzwe rero mu gutegura ibigendanye n'urugamba ndetse ibigendanye n'imirwano rwose akaba ari inzobere muri byo mu by'ukuri bngo bikaba byatangiye gutuma benshi mu mubakomeo kugenda bakurikiranira hafi ibyaka gace kabashe kuakagenda gahabwa uno musirikare ukomeye cyane ushinzwe ibikorwa cyangwa se cyangwasemaoperasiyo ya gisirikare n'ubundi mu

ishyirwa mu bikorwa nk'uko bamwe mu bakurikiranira hafi ibijyanye n'iyi mirwano bakomeza kugenda dore yuko n'ubusanzwe rero uyu murwanyi rwose asanzwe amenyerewe mu bikorwa bya gisirikare ndetse no mu operasiyo ajyanye n'ibingibi bijyanye rwose no kuba yagenda apanga urugamba ni amakuru rero yabasha kuba yagenda ajya hanze nyuma y'uko rero uno amaze kuba agenda anomwa cyangwa se ashyirwa kuri uyu mwanya mu masaha yatambutse reka mpite rero mu by'ukuri muri iki gitondo

eamu makumyabiri na gatatu ntaragera kure reka mbanze mbaha ikaze mbahaye ikaze mu makuru n'ibiganiro bya kigali emfo nkubwira ko nimba ari ubwa mbere ugeze hano nyamuneka wabanza ukareba aho hasi wihuta cyane ugakanda rike rwose mu ba mbere ugahita ureba ku ruhande gato cyane ugakanda sabusikurayibe rwose wihuta cyane hanyuma ugahita ureba muri desikiribushoni cyangwa se muri komenti y'iyi nkuru ugahita ubona muri amalinki ikwinjiza mu rubuga rwa watsapu ya kigali emfo aho uzajya ugenda ubona amafoto n'amavidewo y'ibibera ku rugamba gatanu kuri gatanu hanyuma ubundi ushobora no guhita usimbukira ku rukuta rwa ekisi ugashakaho kigali emfu ubwo ntitwita muri rusange ugashakaho kigali emfu ugakora forowu hanyuma ubundi ukajya ukomeza kugenda ubona amapudeti atandukanye ariko nanone nkwibutsa ko gahunda za zose ziba zigenda zerekeza kuri ubu butaka bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo aho dukomeza kugenda turebera hamwe byinshi bigiye bitandukanye ariko twibanda kuri iyi mirwano ikomeje kugenda isakiranya impande zombi byaba ku ruhande rwa fari ndetse n'aho bafatanyije ndetse no ku ruhande rw'inyeshyamba za emu makumyabiri na gatatu mu bice by'amasisi rero nk'uko isoko z'amakuru yacu

mugoroba kugeza mu masaha y'isa ntoya n'iminota nka cumi n'itanu z'ijoro rwose ibiturika byari birimo birushaho kugenda byiyongera muri ibyo bice navuga ko rero n'ubu ngubu haramutse humvikana uko kw'amasasu n'imbunda ntoya muri ibyo bice n'ubundi nk'uko bisanzwe nkaba navuga ko ino mirwano rero umunsi ku munsi umunota ku munota ikomeje kugenda ihindura isura kuri iki kibuga cy'imirwano aho binavuga ko izi nyashyamba za emu makumyabiri na gatatu nazo zaba zikomeje kugenda kugaragaza gaz, zigaragaza ugucika intege gukomeye cyane kuva zatangira kuabwho ibitero bya rutura kua zatangira kugabwaho ibitero bigamije ibi kuzambura ibice zafashe navuga ko rwose zidaheruka kuba azagira zidaheukai kamwe zifata mu gihe cyose cyoseasize inomirwan ikomeye cyane muri iminsi zari zagerageje no gushaka akwigarurira ibice rwose kuyibera ingora ingabo za repubulika demokarasi ya kongo demokrasiykongo nabafatanyabikorwa bakababarahabaye ibamba rwose si, ibingi bingbi byakomye mu nkokoraingabo za n'uyu munsi rero baracyarwana bikomeye cyane ariko bisa naho rwose icitwa e, kwigarurira utundi duce bisa nkaho ari ngora bahizi cyane cyane ko rwose izingabo e, z'uruhurianezzmzkbzigenda zongerwamo amaraso mashya azongerewe ibikoresho amatekinike namatekinoroi bose biik ubu ntunamvuga ko rero isaha n'isaha urugamba rushobora kugenda ruhindura isura mu bice byose ku buryo afaridese mu migambi n'inzozi zayo zo kwambura emu makumyabiri na gatatu intwaro ndetse no kuyambura ibice byose yagiye ifata ibingibi nabyo bishobora kuba byagenda bigerwaho isaha n'isaha reka mbashimire mwese tuba dukomeza kugenda tubana amakuru n'ibiganiro bya kigali y'empfu nkubwira ko rwose amakuru yacu aba ari akagaruka reka kandi n'ayo makuru tuyakomereze kuri iyi nkuru